Bakunzi ba BRC News, ni amahoro, murakomeye, mukomere cyane. Nizere ko muri bazima, nizere ko amahoro y'Imana ari kumwe namwe. Ndabasuhuje aho muri hose hirya no hino muri aka karere k'ibiyaga bigari, muri Afurika muri rusange, hanze y'Afurika, mu bihugu by'Uburayi, Aziya na Oceania, muri Amerika, hose hose aho mwumva ururimi turimo tuvuga. Ni Umuzarendo rero nimero ya 5, umuntu wanyu, umukozi wanyu, umusesenguzi wanyu, niwe ugeza muri aka kanya, niwe ubashyikiriza amakuru, niwe ushaka kugira ngo muganire muri aka kanya. Mukomere rero, mukomere cyane, kandi mwicaze yombi tuganire ho gakeya. Muri make rero ndabanza kugira ngo mbanze ntake cyangwa se mvuge kuri umuhungu wa Rutagambwa. Umuhungu wa Rutagambwa mwese muramuzi, nashaka kugira ngo muvugeho gakeya, bavandimwe, ariko ntari namuvuga. Reka mbasabe n'ubundi mugitangira mujye mukora kuri like kabisa, aba ariyo ya mbere. Noneho mujye muri comment mwandike, mucommentinge cyangwa se mushyireho udutima twinshi cyane. Ibyo ngibyo biratunyura cyane kandi turabizi ko muri abana beza kabisa, turabakunda rega. Buri iyo mwakoze comment turababona, tukabisoma, tukumva ibyifuzo byanyu, tukumva gushima kwanyu, natwe tukabakura ingofero, salute. Mube abantu, muri abantu b'agaciro muri make, kandi mukomeze mube abo ngabo. Bavandimwe rero, abatari biyandikisha bakande subscribe n'ubundi biyandikishe, dukomezanye muri ino minsi. Cyakora murajya mwihangana, nahuye n'akazi, navuga ngo ni akazi kenshi, ni ibintu byinshi, ariko ndatekereza ko ni nk'iminsi mike, ari nk'iminsi nk'ibiri wenda iri hano imbere, ariko indi minsi turagendana neza kuri gahunda, update ziraba zihari kandi zimeze neza, duteye bigaragara uko mbese muri ino minsi biri kugenda bimera. Reka rero mbabwire umuhungu wa Rutagambwa. Umuhungu wa Rutagambwa rero yagamburujwe na Generali Mutayombwa. Mutayomba yamuteye kuyomba nk'inyombya iri kunyombwa na Wazarendo bamubereye inzirondo muri Kongo. Abo bantu rero uri kumva ko nihwa Rutagambwa, umuhungu wa Rutagambwa yaberewe inzirondo kabisa, bamuzironze, kandi kugira ngo abyikuremo ntabwo biroroha. Rero ngo ni Rutagambwa, ariko yagamburujwe na Generali Mutayomba, yamuteye kuyomba nk'inyombya iri kunyombywa na Wazarendo bamubereye inzirondo ku butaka bwa Kongo. Icyo rero ni icyivugo muhaye, ubwo nyine nawe ajya akivuga aho yicaye. Ariko mubaza ngo urajya he noneho, urajya he mwana wa Rutagambwa, ko noneho watangiye kugambwa kandi uri no kugamburuzwa, bite byawe? Bavandimwe rero, reka update ziriho ndazinyuranyuramo nihuse, ariko icya mbere reka mbanze mbabwire, niba mufite agahondesho, niba mufite iki, mukubite mu gatwe k'abariya basogosi, mubabwira ngo mwatsinzwe n'Ubwongereza. Urubanza mwari mwihaye ko mugiye kuburana n'Ubwongereza, ngo mugiye gushaka ngo amafaranga ngo nibura yabafasha kugura intwaro, muteranyije ku yayo muri Rubaya mwiba mu mabuye y'agaciro, ngo mugiye gutsinda Ubwongereza. Ariko bavandimwe, nyuma yo guhonda agahondesho mu gihorihori cya bariya basogozi, ubambarize ngo mwishyira hejuru nka bande kweri? Mu karere mumeze nk'iki? Nk'umwanda mu karere, yaba mu bihugu muturanye, muri hagati y'ibihugu bose bafata nk'aho muri umwanda. Mwishyira hejuru mubi biturutse hehe? Ku mashuri mwize, kubwo kuba mugaragara neza, kuba muvugwa neza, kuba igihagararo cyanyu kigaragara, mwishyira hejuru mubihereye ku kikwego? Mwize amashuri aruta ay'abandi? Ese mufite amashuri? Ese mufite ibiki bigaragara mu presenta ku buryo mwishyira hejuru ngo mugiye kuburana n'Ubwongereza ngo mu butsinde? Ni abahanga bize iby'ubucamanza? Ni ibiki? Bavandimwe, U Rwanda ruratsinzwe kandi rutsinzwe ruhenu, nta nubwo rugomba no kujurira. Rwareze Ubwongereza ngo ntibwabwohereje ngo abagororwa. Reba icyo kintu vraiment, icyo nicyo. Ariko Banyarwanda mukiri ku gatsiko kweri, Banyarwanda mukiri ku gatsiko, cyangwa n'abandi bantu b'ibifobagane b'Abarundi n'Abakongomani bakivuga ngo bakihomye, n'Abagande bakihomye ngo ku gatsiko, nta soni mugira kweri? Nta nubwo mubona ngo nibura ibi bintu nyuma ejo ko muzamwara, muvuge ngo mwari? Buriya hari igihe ubona ukajya gufana ikipe, ariko ukareba ikipe nibura wenda igaragara na d'une façon physique, mu buryo rwose bunaboneka, nibura ukabona uti iyi kipe niyo itatsinda ariko yambaye neza, par exemple, cyangwa se ifite abasore bagaragara. Urajya kwihoma ku bintu binuka, nawe uri kureba ari amahanga, ari ibihugu bituye muri kano karere, byose bivuga kariya gatsiko, byose bivuga uriya mwicanyi. Bavandimwe, ntari nanajyana kure, nubwo amaze kubabwira ko u Rwanda rwatsinzwe ruriya rubanza, rutagomba gusubira inyuma, rutagomba nabwo rwageze aho ruremera, kubera ko buriya rero hari igihe kariya gatsiko kabona ko noneho byarangiye, kakabura noneho ko kazambya isaso. Nabo babyitangarije, umuvugizi w'u Rwanda yabyitangarije, Macron yabyitangarije, aravuga ati twatsinzwe, u Rwanda rwatsinzwe koko rwatsinzwe. Si ubwo amafaranga mushoyemo murayazi? Amafaranga se mugiye guhanwa murayazi angana iki? Kuki hose ibintu byose muri mutsindwa? Ku rugamba muri gutsindwa, muri diporomasi mwaratsinzwe, politike mpuzamahanga mwaratsinzwe, mu miyoborere y'igihugu mwaratsinzwe, byarabananiye, mu miyoborere kubanya abaturage b'igihugu cy'u Rwanda byarabananiye. Ikintu mwishyikiriza ni igiki? Ese mwebwe mwiho makuru ako gatsiko mwitwaza iki kabisa? Mu by'ukuri tujye tuvugisha uko ndi kuvugisha to iri hejuru, ariko mumbabarire. Aba bantu hajya ngo ni ukurwana ku nda ngo y'amabuye y'agaciro. Ayo mabuye y'agaciro se ko atari n'ayo mu gihugu cyanyu, kandi ko murayareka bientôt, ko mugiye kuyavamo mwirukanka, murafata iki? Bavandimwe, yewe se navuga ngo iki? Nyuma yo gutsindwa ruhenu n'uru rukiko rw'Abongereza, ikigomba gukurikiraho ni iki? Mbere na mbere, buriya Ubwongereza bwari bwabatsinze, bwatsinze kariya gatsiko igitego cya mbere. Babatsinze bababwira ngo nta bantu tugomba kubohereza, kuko igihugu cyanyu nta mutekano gifite, nta nubwo gifite n'ubuziranenge bwo kugira gute, bwo kugifunga imfungwa. Ibyo ngibyo birangira gutyo. Noneho hakurikiyeho ni ubwo barataratamba bati reka turebe ko twaburana rwandanze, dushinge urubanza, wenda tube turi kujijisha. Icyo nzi kuri kariya gatsiko, karajijisha, kagatera ikibuye mu gihuru kugira ngo kajijishe, kagahirika ikibuye plutôt kugira ngo kajijishe Abanyarwanda. Banyarwanda, muracyajijwa, muracyamera gute? Rero ibyo ngibyo bivuyeho, bavandimwe, reka tujye ku nama, kuri ziriya ntumwa zatumwe, navuga ngo ni ONU, bari Abanyamerika n'Abasuwisi, bakaza bakajya muri Kongo, bakajya mu Rwanda, barangiza bakajya kubona na M23 AFC RDF. Bavandimwe, mwaje kumenya ibyo buriya icyari kibagenza? Ubwo urwo rubanza rwo rwabatsinze, twarangije, bahirimye, turajya n'ahandi hose ho gutsindwa. Nta hantu bari gutsinda na hato. Bamaze kugera muri Kongo, bahura n'intumwa n'abayobozi ba Kongo. Ibyo bavuganye, ibyo ordre Kongo yabahaye, amabwiriza yabahaye, nta muntu uyazi, ntabwo byatangajwe mu binyamakuru. Baragiye mu Rwanda, nabwo wenda ntibyatangajwe, ariko twamenye icyo batangajeyo. Bagiye i Goma, iby'i Goma nibyo byagaragaye, ariko nabyo nta ibyagaragaye. Cyari iki? Cyari ukubabwira ngo iki? Kwari ukubabwira ngo muve muri biriya birombe bya Rubaya, ari nabyo bavuze mu Rugwiro bati Rwanda, wowe Rwanda gatsiko, ikirombe cya Rubaya Amerika yaragitsindiye cyo, nta bindi bintu byo kuvuga, muhite muvamo. Ari naho rero mwaje kumva ubusazi bwateye abantu batagi, sorry, barwabuze isoni, ngo bagiye ngo gusaba ngo babahe pourcentage ngo y'ibizajya biva muri Rubaya. Mu by'ukuri bavandimwe, ni gute agatsiko k'u Rwanda cyangwa se abayobozi b'u Rwanda bajya gusaba pourcentage y'umutungo uva mu kindi gihugu, wo mu kindi gihugu? Ese aba bantu baracyatese? Ese baracyazi ko hari Kabila Joseph ukiyobora ibi bintu? Ni ibikibano koko? Abantu bihona amakuru bari abantu haya ngo ni ukurwana u Rwandanze. Oya bavandimwe mukurikira BRC News, nizere ko muri abantu b'abagabo, na biriya bicupuri bya FPR niba binarimo, biriya bifobagane, ariko bimenye ko nabyo kameme ibyo bintu ntabwo ari byo. Ngo ugiye kuburana ngo niba ngo ugiye kuva muri Rubaya ngo baguhe ngo garantie ngo yuko uzajya ubona pourcentage ngo y'amabuye avuye muri ntuza avuyemo se, kugira ngo bigende gute? Sorry, murihangana. None mu by'ukuri aba bantu ni bwoko ki? Aba bantu batagira isoni ni bwoko ki? Ibyo bivuyeho rero, barabategetse ati nimuvemo, ati ntabwo turavamo, ati tugiye kugenda, ati ariko nubwo turagenda, ati muduhereze nani, ngo muduhereze garantie y'uko tuzajya tugira icyo tubona muri Rubaya, mukibona se nk'abandi. Ibyo bivuyeho rero, Macron nawe araje arakubise ati nanjye nshyigikiye ubudahangarwa cyangwa se ubusugire bw'igihugu, bw'ubutaka bwa Kongo. Iyo bavuga, bavandimwe, ubusugire bw'ubutaka bwa Kongo, ni ukuvuga ngo haba hari igihugu cyageresheje Kongo. Ubwo ni ukuvuga ngo Macron nawe, Perezida Macron w'Ubufaransa nawe avuga ko igihugu cya Kongo cyatewe. Bavandimwe rero, ntagiye muri byinshi, ibyo urebye urugamba aho hose naho bari gutsinda. Reka tujye kuri terrain noneho rero, ndi kuvuga nihuta. Kuri terrain ho hagati ya Kibabi na Rubaya, ubu umuriro guhari ntiwareba uwo ari wo. Wazalendo yabishe, Wazalendo yabakubise, Wazalendo yasaze, Wazalendo umva yiyemeje ko Rubaya igomba kuvamo, na FARDC birumvikana n'abafatanyabikorwa babo. Ubu bari gukubita umwana w'Umunyarwanda, bari gukubita umwana w'umu RDF, bimeze nabi bavandimwe. None biri kwerekezayo, ahantu biri kwerekeza nta handi. Wazalendo umva, mwibuka ukuntu Uvira babahaye inzira ngo nimwinjire mujyemo, barinjira bajyayo, ngo ubwo bafashe Uvira, kumbi babateze umutego wo kugira ngo bagwemo. Na Rubaya rero na biriya ejo bundi babegereje, bamemereye nabi, baravuze bati reka tujye muri, reka turebe ko twakwirotira. Bazanye igitero n'igitero, bavuga ko tubatsinze, noneho badukurikire. Uwo bahungu baragenda barabagota, bigenda barinyegeza mu ntuza, bigira mu ntuza, ntibawaza rero kamemu, bigira mu mazu yabo, abandi bigira mu mirima. Ibihungu ibifobagane biragenda birinjira bya RDF, bigezemo imbere bitangira kurasa. Bamwe ab'imbere barabirasa, ab'inyuma barabirasa, bisigaramo hagati. Ubu bari kuzungazunga nk'amazi yayandi yabuze ahantu ajya. Bavandimwe, icyo nababwira ngo ari Goma nta mutekano uhari, ari muri Nord Kivu, ari muri Sud Kivu nta mutekano uhari. Mbese ubu icyo icyari kigamije kugira ngo nkore iki kiganiro ni ukugira ngo mbabwire ngo ejo cyangwa ejo bundi, Banyarwanda, Gatsiko, mwitege mu Rwanda ko ibintu byakomeye. Mwibuke iriya nama ejo bundi yakozwe muri Amerika y'abapoza b'u Rwanda, yabereye ku mugaragaro, ikoreshwa n'Umunyamerika. Mwabonye igitero cy'abopoza ukuntu bangana, nubwo bose batagiyemo. Natwe Wazalendo rega hano tuba turi, tuba tunayirimo, dushobora kwibamo à distance. None Banyarwanda, ni iryo jambo narangirijeho, ndangirijeho: mwitegure urugiye kubabaho. Mwayobowe n'ibicupuri, mwayobowe n'ibintu bitagira ubwenge, mwayobowe n'ibintu bitagira isoni. Mwitegure rero. Rero abakunzi ba BRC News, ndabinginze ngo mukomeze mushikame, namwe muhagarare kandi mube abagabo. Icyo nzi cyo, insinzi yaje. Nubwo nyine abumva hari ibyo bumvishije, icyo nzi cyo, ejo cyangwa ejo bundi hari ikintu murumva. Cawu cawu, ikiganiro ni akagaruka.